Welcome to Tamayu's Junior School. At Tamayu's Junior School, our professional teaching staff concentrates on your child and monitors results. Our spacious compound gives your child room to play and be innovative. With a well-furnished library, your child gets first-hand information from well-censored secular and religious books. We care about technology, and that's why your child has full access to computer lessons and online learning. Hygiene and the well-being of your child is priority, and that's why we put much emphasis on how they feed and sleep. Registration is in progress from primary 1 to primary 4. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757-802-211. Trust us with your kids. We are ready to serve you. Kani nanjye uzamfasha umumbwire nanjye rega mfite ibibazo. Ubunyenye amafaranga nkuwa yatanye. Urashaka kuba umukinnyi wa filime wabigize umwuga, kuba umwanditsi wazo no kuziyobora, gufata amashusho no kuyatunganya. Igicumbi Cinema Center hari ku bwawe. Mu gihe gito cyane ukaba umunyamwuga, maze ugakabye inzozi zawe. Abifuza amahugurwa mu byiciro bitandukanye, ntimutangwe kuko mwashyizwe igorora. Abo mu ntara namwe ibyiza byabagezeho. Urubi Igicumbi Cinema Center yafunguye amashami nka Rubavu, Musanze ndetse na Nyagatare. Ku bindi bisobanuro wahamagara nimero ziri kuri ekara yawe. Wanadusanga aho dukorera ku Muhima mu mujyi wa Kigali, imbere yaho Tigo yaho zikorera, kuri station ya Mereze Downtown. Ukazahabwirwa n'ibyapa by'Igicumbi Cinema Center. Amahirwe aza rimwe, ayawe ntagucike. Igicumbi Cinema Center, impano yawe, umwuga wawe, iterambere ryawe. الحمد لله الحمد لله الذي أكرمنا بشهر خير وبركة وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله كرمه ربه على سائل خلقه اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم يلقى ربه وبعد ishimwe n'ikuzo ni ibya Allah tabaraka wa ta'ala. Bavandimwe ba Islam, birakwiye ko dushimira Allah tabaraka wa ta'ala by'umwihariko mu byiza Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye. Kuba yaraduhaye n'uku kwezi kwa Ramadan, ukwezi kuje ibyiza ndetse n'imigisha y'Uwiteka Allah tabaraka wa ta'ala. Niho mera mpamya ko nta yindi mana igomba gusengwa mu kuri uretse Imana imwe rukumbi Allah tabaraka wa ta'ala. Nanone nkongera guhamya mbikuye ku mutima nanabivugisha uri mu rwanjye ko Muhammad mwene Abdullah ni umugaragu wa Allah, ariko by'umwihariko akaba ariwe musozo w'intumwa n'abahanuzi. Niho nanone duhera tumusabira amahoro n'imigisha, we nabiwe mu rugo rwe n'abasangirangendo be n'abamukurikiye ndetse n'abazakomeza kumukurikiza kuzageza ku umunsi bazasubira ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. عباد الله بغرقوا با الله أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله جل في علا دابا جيري ناما نانجن دوشوكو يجيرا إناما بجيرا نايين دين إناما يكرشهو كغان دوشرا الله تبارك وتعالى. فإن بتقوى الله عز وجل حق تقوى تتنزل البركات وتعم الرحمات كبيراكو كغان دوشرا الله بجكوري كون في رمانا بجكوري nuko bituma Imana subhanahu wa ta'ala itumanurira imigisha yayo, kandi igihe cyose tukaba tugize gute tugahora duhundagajweho imuhwe n'imbabazi z'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ntagara amagambo yanjye, ahubwo Allah arabishimangira muri Qur'an haythu qal, aho Allah yagize ati walau anna ahla al-qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakati minas samawati wal ard. Allah ati mukuri abantu baramutse abantu batuye mu gace runaka nushaka bimanure mu Islam ugire gute ubizani wawe mu rugo iwawe mu rugo wa mugabo we wa mudamu we mwabana bari mu rugo ese mbese abantu bari mu rugo baramutse baranzwe no kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala tukumvira Allah subhanahu wa ta'ala uko dushoboye uko bikwiye. Allah ati la fatahna alayhim barakati minas sama, Allah ati twabamanurira imigisha yacu twabahundagazaho imigisha yacu iturutse mu kirere ndetse n'ituruka mu butaka ikabazamukira. Abayisilamu umuntu agahinga agasarura kandi akagera gute akazasarura ibimufitiye akamaro. Muyisilamu
umuntu akagira gute agakora ibyo ukora bikakugirira akamaro uwiga bikamugirira akamaro walakin kadhabu Allah rikarakomeza agira ati ariko abantu barahakanye banze kumvira uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala maze fa akhadnahum bima kanu yaksibun goma zimana Allah subhanahu wa ta'ala idufatamiri Allah komeza kuduteza ibibazo no kuduteza makuba kubera iki kubera ko twahakanye ibyiza tubwirwa na Allah subhanahu wa ta'ala عباد الله اما موضوع خطبتنا اليوم بافاندمي دوهوجه اوكويميرا شوتي زينومغايا الله يسومو ryacu ryuyu munsi khutba yacu munsi ان شاء الله تعالى لرجلاريتي رمضان شهر خير وبركه رمضان نوكويزي كويبجيزا ndetse kuje baraka ni muhezu witeka الله سبحانه وتعالى عباد الله وقرقوا الله من أعظم نعم الله عز وجل على عباده المؤمنين مونما مونغبير زويتك الله سبحانه وتعالى كوبا قرقوا بابا مرمانا أن يبلغهم شهر رمضان هرمونو كوبا ياتو جزا مكوز كوا رمضاني فقد فضل الله عز وجل هذا شهر المبارك كوبا لكو الله سبحانه وتعالى وكوكوزي كوجة بركزي يجيزا قوتي يكرو تيشيجي على سائر الشهور يكرو تيشيجي عند ميز والأيام ندتسني مينسي فهو فيها كالشمس بين الكواكب رمضان يجراني جن عند ميزي چومي ناكونا سيجي عجيزو مناكا أغاتشيرو نوبرجو أفاتكو إمبريا الله نيهوكو توانا با إسلام وكوزي إزوبا iyo riri hagati izindi nyenyeri uburyo tubona izuba riba rigize gute ari ryo rigari kandi rigize gute rinamurika cyane kurusha izindi nyenyeri lidhalika yanbaghi ala kulli muslim wa muslima ninayo mpamvu ni ngombwa yuko kuri buri muislam w'umugabo ndetse no muislamu w'umudamu ayasuma hadha shahri ko tugomba kugira gute gusiba uku kwezi kwa ramadan bil iman wa ihtisaban wa farhan dufite ukwemera tubyemera yuko ari itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala kandi tunazirikana yuko tuzagira gute tuzabihemberwa n'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala haba mu buzima bwacu bwa hano ku isi mu mva zacu ndetse n'ejo ku munsi w'imeruka lianna nanone zirikana yuko lianna man sama ramadana faqad aqama ahad rukun min arkan islamihi nanone muislamu zirikana yuko iyo usibye igisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa ramadan nanone menya yuko ugize gute wubahirije cyangwa se ushinze inkingi ushikamishije inkingi yawe mu nkingi eshanu zigize ubuislamu bwawe ibadullah bagaragu ba Allah tugomba gusiba iki gisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa ramadan kubera impamvu ebyiri z'ingenzi zikurikira impamvu ya mbere bavona islam iyo usibye igisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa ramadan uba wubahirije itegeko ry'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala uba wumviye Allah subhanahu wa ta'ala kubera ko turabizi yuko Allah ratubwira ati ya ayuha alladhina amanu istajibu lillahi wa lirasuli idha da'akum lima yuhyikum yemwe bemeye imana mwitabira umuhamagaro wa Allah n'uwinumwa igihe babahamagarira bya bindi bigera gute bibahesha ubuzima bimwe bituma muzabaho mutekanye hano ku isi mumva zanyu nejo ku munsi w'imeruka abayisilamu rero gusiba igisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa ramadani wubahirije itegeko rya Allah mizdaku kawula Allah azza wa jalla nusoma suratul bakara aya yaho ijana na mirongo inani na gatatu aya ijana na mirongo inani na gatatu Allah arategeka abemera mana yaba ari ababayeho mbere ndetse natwe ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gusiba haifu qal aho Allah agize ati ya ayuha alladhina amanu yemwe abemeye kutiba alaykum siyam ay furida alaykum siyam mwategetswe gusiba kama kutiba ala alladhina min qablikum nkuko byari nitegeko kubaba banjirije umaza banjirije nazo zarafungaga la'allakum tattaquna ibini mubikora neza muzakuramo kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala Allah rabidutegeka kabiri baislam wa huwa rukun min arkan alislam igisibo ni nyingi mu nyingi eshanu zigize ubuislam au kama qala rasul sallallahu alayhi wasallam nkuko intumwa y'imana yabitubwiye Allah muhundagaze amahoro n'imigisha haithu qal au rasul agize ati buniya alislam ala khamsin ubuislam bwubatse ku nyingi eshanu شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وهم يكون عندي ما نقوم بقسيم ومكوري أولاد الله وهم يكون محمد ريتاري نمع يا الله يني نينجا بروا إسلام نينجا كبيري وإقام الصلاة قساري وإيتاء الزكاة قتاتو وقجرقوتي وقتانغ زكاة إجي وفتي وشوزي كان وصيام رمضان قسيبه إجي سيبه جتاقاتي فتوكوز كوا رمضان وكوكوزي كوا تيندا mu mezi 12 agize umwaka wa Kiislamu
وحج البيت ndetse no gukora umutambagiro mutagatifu mu yindi riwaya inistata'ata ilahi sabili gifite ubushobozi bwo gukora ba islam nanone mu yindi riwaya nuko nanone wayurwa aidan nanone byagaragaye yuko anna rajulan umugabo sa'ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam yabashinu ngaimana muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul allah ya rasul allah ewe numwa ya allah akhbirni amma farada allah alayya min as-siyam ngira ngira ibyo allah subhanahu wa ta'ala yabara integetse mu birebana n'ibisibo harukubto harabatubwira ngo gufunga iminsi ya ashura harabatubwira gufunga kwa mbere no kwa kane harabatubwira gufunga ayamul bayd iminsi tatu ya buri kwezi harabatubwira gusiba harabatubwira ramadan ese allah ni cye gisibo yantegetse ngomba gukora nkabihemberwa na allah nabikora nkabibazwa na allah maze numwe imana iramubwira iti faqal shahru ramadan igisibo wategetswe igisibo dutegekwa ubikora ukabihemberwa na allah utabikora nta mpamvu ihari uwisilamu bwemera ukabihanirwa na Allah ni Ramadan faqal mugabara tabwiri numwe imana kimara kumbwira kite itegeko ry'igisibo tugomba gusiba ari Ramadan mazara mwaza ati hal alayya ghayru ese hari kindi gisibo negetswe gusiba kitari Ramadan faqala la rasul amgira ati nta kindi gisibo utegetswe gusiba illa atatawwu uretse kibindi bisibo bisigaye bibari iki atatawwu ni sunna nokwiyegereza imbere ikwiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala nibikorwa bituma koko ubugandukira mwana bwa bugira gute bwiyongera bivuga ngo gusiba kuwa mbere no kuwa kane gusiba ayamul bid gusiba za yawm ashura za yawm arafa ku bantu batari muri hijja ibi byose ba islam ubikoze ubihemberwa na Allah ariko utabikoze ntago bibazwa na Allah ariko mu mwemera mana utasiba ramadan nta mpamvu hari yemewe n'amategeko y'uwislam ibi ngi bazagera gute azabibazwa na Allah nanone biri mu byiciro bitewe n'impamvu yatumye agera gute adasiba bavanga islam rero iyi niyo mpamvu ya mbere nuko kubikora nukubahiriza itegeko twategetswe na Allah subhanahu wa ta'ala kandi turabizi ko Allah aratubwira ati wa ma kana lil mu'minin wala mu'mina ntago bishoboka kumwemera mana w'umugabo cyangwa umwemera mana w'umudamu idha qada Allah wa rasuluhu amran kuba imana nino mwayo bagira gute bamutegeka igikorwa ayakuna lahum al-khiyara maza kagiramo andi mahitamo ye baislamu rero kubikora nukubahiriza nino kumvira Allah subhanahu wa ta'ala ndetse n'umwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam impamvu ya kabiri tuma tugomba gusiba bavanda islam nje nawe babemera mana nuko bavanda islam igisibo nitwebwe gifitiye inyungu mbere y'abandi Allah nabi hamya tubwira ati من عمل صالحا فلنفسه ومن عسى ان فعليها ukoze byiza niwe wikoreye ibyo byiza ni uzabihemberwa ومن عسى ان فعليها nanone iyo wirengagije gukora ibyiza ukabitera umugongo ingaruka zabyo niweho zizagarukaho fama ya'mal mithqala dharratin khayran yara ikizo ukoze niyo cyabari gatoya niwo uzagihemberwa ma ya'mal mithqala dharratin sharran yara nikibukoze nubwo kabari gato niwo uzagira gute uzakibazwa abayislamu rero inyungu rero dukuramo dituma tugomba gufunga fa'idatul ula inyungu ya mbere abayislam annasiyamu taj'aluka takunu sahihul jismi iyo usibye bituma ugira ubuzima buzira umuze abayislam ngira ngo twarana bivuze muri khutuba zatambutse uburyo nabaganga none ahangaha nabantu batari abayislam ejo bwo ndandimo ndagana n'umuntu utari umuyislamu arambwira ati bana ati buri ikintu kitwa gusiba harimo amabanga menshi cyane none akambwira ati ngiye burarege nsiba iminsi itatu nabona bigize mu kwezi ibintu bitari kugenda neza ebana nkongera nkafunga iminsi ibiri nabona bitagize batahariye nkubita seke kabisa itatu nkayikubitira icyarimwe ndabaza none se iyo uvuze seke ni ibiki arambwira ati ni kuri umuntu gukubita iminsi itatu ikurikiranye none ntago ari umusilamu none ibaze ni umuntu akubwira inyungu akuramo yaba ari mu buzima bwe yaba ari mu mibereho ye afunga iminsi itatu wafunga iminsi 29 cyangwa 30 urumva inyungu ufitemo zingana gute ni nyinshi cyane abayisilamu bavana abayisilamu nkuko nanone rasura bishimangira tureke bino turi kubwirwa n'abantu rasura tubwira ati sumu tasihu rasulu sallallahu alayhi wasallam musibe bizatuma mugira ubuzima buzira umuze muzatuma bizatuma igisibo cyanyu ubuzima imibiri yanyu ngo rikagera gute igasubira ku gipimo ku kigereranyo cyiza bya bibazo byose za ndwara ziterwa nibibazo byinjiye mu mubiri n'ibiki byose ba Islam bizagira gute bizaba birangiye nanone mu Islam tukazirikana yuko asiyamu junna igisibo n'iki ba Islam igisibo ni ingabo kiraturinda gituma hari ibibi byinshi bitagera gute bitagera mu mubiri wacu inyungu ya kabiri ba Islam uzakura mu gisibo an in sumta lillahi azza wa jalla takunu mahbuban 'inda Allah azza wa jalla wa 'inda al-muslimina ajma'in
nanone nusiba kubera Allah bizatuma wikundwa kaza kwa Allah bizatuma ukundwa na Allah ndetse n'abayislamu bose muri rusange bazagukunda wakaifa dalika ni gute abayislamu Allah muri hadisi al-Qudus atubwira yuko nta bikorwa Allah dutegetse ngo bituma Imana subhanahu wa ta'ala idukundikana twishimira nko gukora ibyo dutegekwa na Allah abayislamu rero somu nayo iri mu byo dutegekwa n'uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala nana abayislamu kaifa takunu mahbuban 'inda an-nas ni gute uzakundwa imbere y'abantu nuko abana abayislamu turabona iyo Ramadan yinjiye ibikorwa by'urukundo abantu babagize gute baba barimo barakora abantu bagasangira iftari mpaka bikagera naho bavonda Islam umuntu ari tayari kugera gute gufata igipande cy'umuneke akakigabana na mugenzi we iyi neza rero abayislamu tugirirana hagati yacu mu kwezi kwa Ramadan bituma iminsi 33 cyangwa 29 irangiye twagize gute habayeho urukundo hagati yacu inyungu ya gatatu bavonda Islam anasiyamu tazidu taqwa Allah azza wa jalla iyo umuntu asibye byongera urukundo hagati ye nuwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bikanatuma no gutinya Allah kwawe bigira gute byiyongera nkuko Allah bitubwira muri ya aya aho Allah soza tubwira ati la'allakum tattaquna nimuramuka musibye neza mukabikora nkuko mwabyigishijwe n'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam muzakuramo kurushaho kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala qala Allah ta'ala بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بذكر وآيات الحكيم فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم بسم الله والحمد لله الحمد لله الذي فرض علينا صيام رمضان لننال فيه تقوى وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سن بسنة اليوم يلقى ربه وبعد ندكم إذا قشمر الله سبحانه وتعالى تنشمر الله كبين قبيرز كدتجك إتجسي بجتك تفتكوز قوى رمضان جاري نيونغو كوريت كويبغي يابري نيونغو زهانو كويسي mumva zacu ndetse n'igihe tuzahagarikwa imbere y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala niho mpera mpamya ko imana tugomba gusenga mukuri n'imana imwe rukumbi Allah tabarak wa ta'ala ndetse nkanahamya ko Muhammad mwene Abdullah n'umugaragu wa Allah by'umwihariko akaba ariwe numwa akaba wasozoreje intumwa n'abahanuzi ibadullah usikum bitaqwa Allah azza wa jalla maratan thaniya ndakomeza kubagira inama nanjye ndushaho kuyigira gukomeza kugandukira Allah subhanahu wa ta'ala لأن كبيركو كغامدو ترى الله سبحانه وتعالى تتنزل البركات وتعم الرحمات بتما إمجشاء الله إتما نترى نتتك نهورا ممهزو يتكى الله سبحانه وتعالى وفاند إسلام روم كوت كايبوني موري خطبايا تريامبري تكوابوني إمامفو نيامو كروزي تمان جناوي تغومبا غسيبا إزو مهام ذبجير وفاند إسلام حريمو كوبا غسيبا يومونا بكوزي أو يوم في الله سبحانه وتعالى نانوني iyo umuntu asibye ni inyungu zizagera gute zizamugarukaho we ku giti cye ku buzima bwe ndetse na societe arimo ibadullah icyo nababwira kindi anna rasulullah kubera agaciro n'ibyiza byo kwezi kwa ramadan anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yubashiru ashabahu ridwanullahi alayhim biqudumihi lima fihi min alkhairi walkathiri alfadil walbarakati walbarakatul azim فكان يقول لهم بفن الإسلام كبير يبدي إذا نقشر كويس قارم رمضاني رسول الله نقرأ رمضاني يجرج يكون دع كجرا قط يكون دع كبيرة أبو الصحابة كبيرة إمجيشا نيبدي إذا بني مكويس قارم رمضان كباب قيرتي أتاكم شهر رمضان موزون كويس قارم رمضان شهر مبارك كويس كوجه بركة زا الله فرض الله عليكم صيامه قو إنما الله يبتجسكم وقوم بكجرا قط قصيبة iyi minsi y'ukwezi kwa Ramadhani wa ngo kubera ko ngo kandi nanone wafihi tuftahu abwabul janna iyi kwezi kwa Ramadhani kandi nanone kuje Allah ngafungura imiryango ya aljanna yose watughlaqu fihi abwabul jahim ni miryango y'umuriro yose ikagira gute igafungwa uko ari irindwi ngo kandi nanone n'amashaitwana akagira gute akazirikwa nanone rasura akomeza agira ati wafihi laylatul qadr akababwira ati muri uku kwezi kwa Ramadhani wafihi layla muharimo ijoro ay laylatul qadri ijoro ry'ubugabe khairu min alfi shahri
nijoro rimwe ariko rifite agaciro karuta akamezi igihumbi man harama khairuha faqad harama uzagira gute uzabuzwa ibyiza cyangwa se uzashyira impamvu zituma atabona ibyiza byo kukwezi n'ibyiza by'irijoro uni amaze kugera gute yamaze kwiziririza no kwibuza ibyiza bikomeye cyane rawahu an-nasa'i ya hadisi yakino na an-nasa'i wa sahahu al-arban nanone al-arban yagize gute yarayemeje kino hadisi yavuzwe n'umwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu gusoza ravonda islam ونختم بهذا الحديث لكدسول زكولين حديثي عن أبي هريرة رضي الله عنه أبي هريرة إيمان ميشيمري يرتبقية قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما إيمان ربقيتي رغم أنفو أي خاب وخسر يرى نورمي رجل وامون ذكرت عنده وزنفا إنما إيمان فوزقوي أكب جنفنا ماتقية فلم يصلي عليا مازي أرانجيزا نهاسا بنا مهروني مجيشا إنونا محمد صلى الله عليه وسلم أرانجي أبقى تمون وكبير وهم جي رغم أنف أي خاب وخسر رجل دخل عليه رمضان وزاجر ما يرغو كونجر مكوزك ورمضان ثم أنصرخ قبل أن يغفر له مازا كفما تواريني أتباباري ونا الله تقوى أن يكواري مهام فشتو هاروغو سيبا هاروغو كورا مبيها غرارو هارينو غوراني جورجي بغاوة إزيني مهامفو إشتو تيانغو سيني بيكورغو بيتاتو بيغارا غرام كويس كورا مداني إيو أهوجي نبجو ولي مراكوري بجيزة الله جراغو تكواري إبجاها بجاهوة وواري ونا الله نوكو وصاري لا مغفرة من ربكم وجنة ردوى السماوات والأرض أبابا بارونا الله إنغرانو ياوني الجنة أما جروكا بيسا جيزة غوتي ubugaribwa bungana nk'ibirere birindwi ndetse n'iyisi uidati lilmuttaqin byategura bagandukira mana Allah subhanahu wa ta'ala nanone rasura komeza avuga umuntu wa gatatu wahombye ragma anfu ay khaba wa khasira rajulun adraka indahu abawahu uzagira amahirwe yo kuba afite ababyeyi be bagize gute bageze muza abawahu alkibar bageze muza bukuru falam yudkhilahu aljanna ariko bagatabaruka batamusize muri aljanna ay bagatabaruka batamugiriye muhe ndetse atarigeza bakorera ibyiza byatuma bamugirira muhe byatuma azagera gute azabona ijuru ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala rawahu at-Tirmidhi ino hadisi no yagize gute yakiriwe na at-Tirmidhi wa sahahu al-Alban bavanda islam ni gute tutagakwiye guharanira bino byiza wa kaifala wa anna hadha shahru huwa shahru allazi unzira fi al-Qur'an kandi ariko kwezi Qur'ani igitabo cyobora bemera mana cyamanutsemo bavanda islam نوسما أمغامبو يتك الله سبحانه وتعالى سورة البكرة آية جانا من رمضان نغتان الله رجزتي شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تهتدون الله تكوزك رمضاني niko Qur'ani yamanutsemo umuyoboro kubemera mana uzagira amahirwe yo guhuza nako azagira gute azasibe nakugeramo nta mpamvu hari yo gutuma atagira gute atasiba bavanda islamu rero dusabe Allah yuko aduhe ibyiza biri mu kuno kwezi kwa Ramadhani kandi Allah subhanahu wa ta'ala ukwezi kwa Ramadhani tuzabe abandi bazakuramo inyungu zako insha Allah ta'ala maze Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bizarangire isomo yacu era yakiriye idwa zacu twamusabye razakiriye kandi Allah subhanahu wa ta'ala azatugeze ku byiza biri muri kuno kwezi kwa Ramadhan ntabwo rero twasoza khutba yacu tudasaba ya mahoro n'imigisha intumwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama amarana Allah bidhalika bil amr bada bi nafsi huko Allah yabidutegetse nyuma yo kuba yaramaze kumuhundagaza mahoro n'imigisha ariko natwe rabidutegeka kugira ngo tubashe kuba twagera gute twagera ku byiza nk'uko intumwa y'Imana bitubwira ati man sallallahu alayhi salatan nun sabira mahoro n'imigisha inshuro imwe gusa sallallahu alayhi 10 Allah wazaya guhundagaza gukubiye inshuro 10 nimucyo rero twisabire ibino byiza byikubyiza inshuro tubanje gusabira intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الأربعة الخرفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ونحن معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشركة والمشركين اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار يا الله ترغسوك وديب جيزك ترين دبيبي الله دشوبزة كجير ملكونا كويس كوانا مدان كانت تزاي مريوا واندي بزا سيبوك باتشيرا يا الله تزاي مريوا واندي بزا غسابة أبسابوك باتشيرا يا الله تزاي مريوا واندي بزا هورا نجور جيبو غابي كانت يا الله كويس كوانا مداني
kuzarangire natwe turi muri babandi wagize gute wababari ibyaha byabo abamazina yawe yarari kuri jahannama ube wayamaze kubakura kubera ibyiza n'agaciro kwezi kwa Ramadan ahubwo amazina yabo waragize gute warashyize ku juru by'umwihariko ijuru rya Frida Dawsi wa sallallahu sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin aqimis salata ya Abdullah. Welcome to Tamayus Junior School. At Tamayus Junior School, our professional teaching staff concentrates on your child and monitors results. Our spacious compound gives your child room to play and be innovative. With a well-furnished library, your child gets first-hand information from well-censored secular and religious books. We care about technology, and that's why your child has full access to computer lessons and online learning. Hygiene and the well-being of your child is priority, and that's why we put much emphasis on how they feed and sleep. Registration is in progress from primary 1 to primary 4. Find us in Chira, Chitichifumba, Mulawa, Wakiso District, or contact us on both calls and WhatsApp 0757-802-211. Trust us with your kids. We are ready to serve you. Kandi nanjye uzamfasha umumbwire nanjye gafite ibibazo. Ubu nyine amafaranga nkuye atanye. Urashaka kuba umukinnyi wa filime wabigize umwuga, kuba umwanditsi wazo no kuziyobora, gufata amashusho no kuyatunganya. Igicumbi Cinema Center hari ku bwawe mu gihe gito cyane ukaba umunyamwuga, maze ugakabya inzozi zawe. Abifuza amahugurwa mu byiciro bitandukanye, ntimutangwe kuko mwashyizwe igorora. Abo mu ntara namwe ibyiza byabagezeho, kuri ubu Igicumbi Cinema Center yafunguye amashami nka Rubavu, Musanze ndetse na Nyagatare. Ku bindi bisobanuro wahamagara nimero ziri kuri ekara yawe. Wanadusanga aho dukorera ku Muhima mu mujyi wa Kigali, imbere yaho Tigo yaho zikorera, kuri sitasiyo ya Meneze Downtown. Ukazahabwirwa n'ibyapa by'Igicumbi Cinema Center. Amahirwe aza rimwe, ayawe ntagucike. Igicumbi Cinema Center, impano yawe, umwuga wawe, iterambere ryawe.